Nongeye kubasuhuza mwese mwebwe dukunze kubana mu biganiro bitandukanye bikunda gutambuka ngaho, ibiganiro byubaka umuryango, ibiganiro byiza cyane byubaka urukundo kandi rugakomera. Uyu munsi rero turagarutse, ariko by'umwihariko abakobwa, abahungu cyangwa se bavuga abasore ntimubure muri iki kiganiro, kuko tugiye kuganira ku bintu byiza kandi ibintu bikomeye cyane. Umaze igihe wibaza impamvu abasore ubona batakwiyumvamo, nubwo wagaragaza ko uri umwana mwiza, wagaragaza ko uri umwana usabana ndetse wiyoroshya kandi uganiriza abantu bose, ariko ugasanga bisa nkaho nta musore n'umwe ukwiyumvamo. Hari abasore benshi cyane bazi ko uri umuhanga, witonda kandi ukomoka mu muryango mwiza, ariko nabo ntabwo bakwiyumvamo. Nyamara benshi mu rungano rwawe bafite abakunzi ndetse ubona ibyabo bigeze kure, nyamara wowe wabuze n'ukubaza izina. Ese ujya ugira impungenge yibaza impamvu abasore batagukunda? Muri iki kiganiro hari ibibazo bitatu uraza gusangamo. Ibi bibazo bitatu nubasha kuba wabisubiza, ikibazo cyawe uraza kuba ukiboneye igisubizo kirambye cyangwa se umuti urambye. Gusa mbere y'uko iki kiganiro tukinjiramo, reka mbanze ngusabe gukunda ibiganiro bikunda gutambuka ngaha kuri iyi channel, ukandereke kuri ino video kugira ngo ino video tuyishyigikire ibashe kugera kuri twebwe tutabasha kugera. Hanyuma ikindi, murabizi turabanza tukakira abantu bashyashya kuri iyi channel. Umuntu mushyashya n'umuntu utarakanda subscribe. Niba utarakanda subscribe rero yikande nonanga kandi bike gufungura inzogera kugira ngo buri kiganiro gitambutse ngo ujye ubasha kukibona kandi ukibonere ku gihe. Abakobwa benshi bagira izo mpungenge ndetse kugera kuri babandi wumva ko nta kibazo bafite. Ushobora kuba wibwira uti numva abasore batankunda, n'ababandi tuvugana mbona nta numwe ufite gahunda yo kunterera. Dore bimwe mu bishobora gutuma abasore batagukunda, nk'uko tubikesha abahanga mu bigendanye n'imibanire. Mbere na mbere ugomba kubanza ukamenya ibyo abasore badakunda, kugira ngo ubashe kumenya aho witwara nabi ubikosore. Hari ibibazo bitatu ugomba kwibaza hanyuma ukabisubiza. Mu gihe wamaze kuzubiza ibi bibazo byose, impungenge wari ufite uzaba ubashije kuzibonera igisubizo kirambye. Ikibazo cya mbere uzibaza uti ni ibihe bintu abasore bakundira abakobwa? Icya kabiri uzibaza uti ese ni ibiki abasore bangira abakobwa? Icya gatatu uzibaza uti nakora iki kugira ngo mbone umusore wiyubashye unkunda? Mbere na mbere abasore bakunda abakobwa biyubaha kandi bakubaha n'abandi. Nta musore wifuza gukundana n'umukobwa w'umunyagasuzuguro cyangwa nawe ubwe atiyubaha, ahubwo abashaka wa wundi ugira ikinyabupfura aho ageze hose, yiyubahisha. Ariko nanone kubaha ntibivuze ko ugomba kwemera ikivuzwe cyose. Ntibivuze ko nta burenganzira ufite cyangwa kuvuga igitekerezo kinyuranye n'icyundi. Ariko uburyo uvugamo icyo utekereza ushobora gutuma umusore akwanga cyangwa akagukunda. Niba uhora umuvuguruza cyangwa uhora ukosora icyo avuze cyose, ashobora kumva ko utamwubaha. Abasore bakunda umukobwa ufite intego kandi ufite aho yigejeje mu buzima, kuruta wa wundi uza akurikiye amafaranga yabo gusa. Ikindi kisumbuyeho ni uko abasore bakunda umukobwa w'umuhanga, wigirira icyizere kandi ugira amatsiko. Ariko ugomba kumenya ko icyizere atari ubwiyemezi. Abasore nanone bakunda umukobwa utigirira icyizere gikabije, ahubwo wemera gufashwa mu gihe ahuye n'imbogamizi aho kwiyemera. Bakunda umukobwa ufite imico myiza kandi witonda kandi ugwa neza. Uyu mukobwa usanga abasore bamukunda cyane, nk'umukobwa ubasha kuganira mu buryo bwiza, agatera urwenya ndetse akagaragaza ko yarezwe neza. Ni ikintu cy'agaciro cyane kuko birushaho gutuma umusore yumva ko ataterwa isoni no kukwerekana mu nshuti ze ndetse n'imiryango, bikaba rero byatuma agukunda. Abasore kandi bakunda umukobwa wambara neza kandi ugira isuku. Uko wambara nuko twabigereranya n'indangururamajwi zamamaza icyo utekereza nuko ubona ibintu. Na mbere yuko utangira kuvugisha umusore, imyambarire yawe iba yamaze kugaragaza uwo uriwe. Niba wambara neza rero mu buryo bwiyubashye, abasore bazabibona. Ariko niba wambara imyenda ituma abasore bakurarikira cyangwa itagira epfo na ruguru, nkaho za ndangururamajwi zizaba ziri kukuvuga nabi mu ijwi rirangurura. Ibi ni bimwe mu byo abasore bakundira abakobwa. Mu gihe utabyujuje cyangwa utabikurikiza, bishobora gutuma abasore batagukunda.
ari nabyo bituma uhora wibaza impamvu n'icyo wakora. Nyamara mu rugendo rwawe hari ibyo ukwiriye kwirinda. Ntabwo ukwiriye kuba nk'aho ibyo ukora byose ari ukugira ngo abasore bakubone cyangwa ugamije kubashimisha gusa kugira ngo bagukunde. Icyo gihe ntabwo uba ukiri wowe, ahubwo uba wamaze kuba igikoresho cyabo. Dore ibyo ugomba kuzirikana: ntukabikundisheho. Abakobwa bagira ubushobozi buhambaye bwo kureshya abasore no kubakurura, bikaba byatuma babiyumvamo. Ubwo bushobozi rero bushobora gukoreshwa neza cyangwa nabi. Iyo umukobwa abukoresheje nabi akagenda yikundisha ku musore wese abonye, abantu basigara bamufata nk'umukobwa wirukanka ku basore cyangwa se w'umwasama. Ikindi kandi, ntukamubuze amahwemo. Iyo umugabo ashyingiranywe n'umugore, Bibiliya ivuga ko bahinduka umubiri umwe. Kubera iyo mishyikirano baba bafitanye, umugabo n'umugore bigomwa umudendezo bahoranye bakiri abasiribateri. Mu by'ukuri baba babaye umwe. Icyakora niba utangiye kumenyana n'umusore, ntukwiriye kumwitegaho ko mwamarana igihe nk'icyo umugabo n'umugore we bamarana, kandi nawe ntiyakagombye kubikwitegaho. Ahangaha icyo ukwiriye kuzirikana nuko numurekera umudendezo we cyangwa se uburenganzira bwe afite bwo kwishimana n'inshuti ze, azarushaho kukwitaho rwose. Kandi uko azakoresha uwo mudendezo afite, bizatuma urushaho kumenya imico ye. Icyanyuma ukwiriye kumenya cyangwa se ukwiriye kuzajya ukora: jya wiyubaha. Ushobora kuvuga uti, icyo ari cyo cyose nagikora ariko uriya musore nkamugumana. Hari n'abemera kurenga ku mahame bagenderaho kugira ngo bakundwe n'abasore. Nyamara niba utiyubaha kandi ntiwubahe amahame ugenderaho, uzakundwa n'abasore batakubaha kandi batubaha amahame ugenderaho. Ni byiza rero kwiyubaha ukaniyubahisha. Icyo ukwiriye kumenya kandi nuko utazakundwa n'abasore bose, kandi icyo kintu ni cyiza. Ariko niwita ku bwiza bwawe bw'imbere ndetse n'ubw'inyuma, uzagira agaciro kenshi mu maso y'Imana, kandi uzakundwa n'umusore ufite imico myiza kandi wifuza. Reka ngushimire cyane mukobwa mwiza wowe twabanye muri iki kiganiro, musore mwiza wo twabanye muri iki kiganiro, mubyeyi mwiza niba nawe wabashije kumva kino kiganiro, ndabashimiye cyane. Ndabashimiye ko twatangiranye ino video tukaba tisozanyije, mbasaba kugira ngo mukomeze gushyigikira bino biganiro, mukanda subscribe ku batarazikanda, mukanda like ndetse na comment, ndetse binabaye byiza ufite inshuti zawe zibasha kugukurikira cyangwa se zibasha kuba zireba sitati zawe cyangwa se mu magurupe ugiye ubarizwamo. Hari abantu ugomba ubona ukwiriye guhereza ino video, wayibaha kandi waba ukoze neza cyane. Reka mbashimire rero, mbabwira ngo murakoze, mukomeze kugira ibihe byiza. Duhurire mu yindi video iza gukurikira, no dukomeze twifatire amasomo y'urukundo, amasomo atuma turushaho kubana n'abantu bacu neza ndetse n'abatabafite bakababona. Mwakoze cyane, bye. Mbakunda byanyabyo. Imana ibarinde.